Adi bumwe munsi turi kuwa mbere tariki 27 z'ukwezi kwa 11 mwaka 2023 tukaba tuje duhita tusimbukira mu karere k'imirwano tureba uko iyi weekend yagiye mu by'ukuri bikomeye cyane aho bikomeje kugaragara ko RDF M23 barimo kurwana no kugira ngo barebe ko ingabo za SADC zitegerejwe mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri zazaza bafite igito kinini cyane muri za masesi ndetse barashoboye no gufunga uriya muhanda Sake Kicanga ariko iyi weekend ikaba itarabagendekeye neza kubera yuko kuva kuwa kane kuwa gatanu kuwa gatandatu ku cyumweru ingabo z'umukire za FARDC zifashishije ziriya sikoye zakoze ibara abana ba RDF M23 bahashiriye aho turimo tuvuga ko umunsi wo kuwa gatanu kuwa gatandatu no ku cyumweru wonyine harimo habarirwa abagera kuri 380 bahaguye n'iyo minsi ibiri gusa aho turavuga 380 bahaguye ba RDF M23 ndetse 37 bagafatwa amateka harimo n'umukomanda wabo nyuma y'uko ziriya sikoye zirimo kuba kwika zikabakubita ku buryo zibashengabaza harimo bamwe batangiye kugenda bitanga muri FARDC aho kugeza ku munsi w'ejo hashize ku cyumweru FARDC ifite 37 harimo n'umukomanda wabo ibyo byose kandi byo turimo tugenda tureba ko mu by'ukuri niki kirimo gutuma RDF M23 barimo ubona ko barimo kwihamba muri Masisi ariko wabireba neza ugasanga barimo gutanguranwa no kugira ngo ingabo za SADC cyane cyane ko mubizi ko ingabo za EAC zigiye kugenda ziriya ngabo za EAC zabakingira biti baba kubera ko abanyakenya bari hariya mu bice bya za Kibumba muri Nyiragongo baziberekeraga bagatambutsa ibikoresho memo n'abakomeretse n'imirambo bakayambutsa ukabona ko kuri pote ya za Bunagana hari ingabo z'Abagande kumanuka UPDF ukagira za Kiwanja no Truhariye nabo babareka ko ni inkomere nyinshi cyane zinyuzwa ku mupaka wa Bunagana zigiranye kuvurwa iyo hakurya ibi byose ukabona ko rero bafite ikibazo cy'uko EAC yanze kongererwa manda ku itariki 8 z'ukwa 18 zigomba kuba zose zarangije kuva muri Congo SADC hagati aho ngo ariko ikaba ibikoresho byinshi byatangiye kugera muri Congo kandi mu by'ukuri abasirikare nabo bakaba bategereje kuva mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri bivuga ko buriya ba mbere batangiye kongera tuvuga ko mu by'ukuri rero EAC yananiwe gukora inshingano yari igenewe ubundi muri mu masezerano bari barasinyanye EAC yagombaga kuza gufasha Congo mu gushyira bariya barwanyi ba M23 muri mu kigo cya Rumangabo ubundi bakabambura ziriya mbunda mbere y'uko bashyirwa mu buzima busanzwe ariko byumvikana ko bitari gukunda kubera yuko ba M23 ntayibaho ni amburera RDF yitwikiramo kugira ngo ishobore kujya kurwanira muri Congo ibi byose bakaba turimo tubireba ko mu by'ukuri ingabo za EAC hajemo ikintu twakwita akagambane kuko mu ntangiriro baje ari abantu bagomba kuzaza muri offensive ariko bamaze kugira kiwanja havamo ibintu byo kugira ngo bakore ibintu bya zone tampo ni bamwibuka muri cya gihe cya badarere muri za 90 na Rwanda nicyo niyo sisiteme bakoresheje Museveni rero ubona ko hari icyo abiziho bakagamira ababiri babiziho bakaba ubona ko mu by'ukuri ziriya ngabo za EAC ari nayo mpamvu Tanzania yazinze no kuzizamo by'ukuri harimo ibintu bimeze nk'akagamba gushaka gukina umukino ariko basanga umunita Felix acanye ku maso byose aba yabibonye bizaba akategura imitego hakiri kare ukabona ko noneho rero banze kongerera ziriya ngabo za EAC manda zigomba kugenda noneho agahita hazamuka iza SADC zije kurasana na RDF amaso ku maso abantu benshi bari baza bati se bizagenda gute nimba ko RDF M23 bakingirwaga ikibaba na zino ngabo z'abanyakenya ziri kuri kote y'u Rwanda ariho tuvuga Nyiragongo hariya za Kibumba aho binjiriraga bashobora gutwara imisada n'iki cyangwa se kuri kote yazabonagana imisada ikaba yahambukira ariko tukavuga tuti nimba UPDF igiye mu by'ukuri bizagenda gute ko
kuva irucuro ku kibanza bunagana ariyo tranche bakoresha transo bakoreshaga binjiza umusada cyangwa n'inkomere bazitwara n'iki byose ndetse no kugira ngo bakore communication ya vitayoma ivuye ku mupaka bazabonagana hariya kugira ngo byagire urucuro bikazamuka iyo zatungo ndetse n'amasisi ukabona ko mu by'ukuri RDF 23 bazaba binjiye mu bihe bikomeye cyane kubera yuko nimba badafite EAC yabakingiraga ikibaba bagahumiriza ibintu bitambuka bigatambuka kubera ko bafite ibyo basangira baniba cyane cyane ko tugenda turebona ko mu nka zirangabo za UPDF ziba ziba imbaho ibiki byose amabuye n'ibiki byose bikwiye ko igihe bazaba batarimo RDF 23 mu by'ukuri ikibuga kizaba gifunguye noneho urabona ko hariya muri za Nyiragongo Abanyakenya n'Abasudani nibaramuka bavuyemo ikintu bita FARDC n'abazalendo bazahita barebana amaso ku maso na RDFM 23 ubwo urumva ko azaba ari isasu ku nyama ibi byose ukaba bigaragara ko na SADC yo itazamutse ije gukina nayo izamutse ije gupininga kurwana iriya ntambara noneho ariko agatongo tukaba tubona yuko ibintu bifashe indi ntera iki cyumweru cyagendekeye nabi umuntu bita Paul Kagame na RDF 23 aho bari bumvishije ko SADC izamutse ariko yasite yongerewe manda ariho basha komeje gupushinga abana benshi cyane babohereza ngo bajye bamanuke bajye muri Masisi bave za Kicanga bamanuke bafate za Kiruriri noneho bototere sake barebe ko izo zazajya kuza SADC zazajya kuza bafite ibice binini cyane ariko ntabwo byabagendekeye neza nk'uko babibabwiye nk'uko abanyamerika babibabwiye i Kigali barabizi hari drone Kongo yibitseho ziriya za CH4B ni drone zifite do surveillance ariko zikaba na drone d'attaque kuko ziba zifiteho n'izo za misile zishobora kwikorera amabombe n'ibiki byose hakaba rero bavuga eshatu ariko n'eshatu mu icyenda ariko hagati hakaba n'izindi drone zitavugwa za MQ9 izo zo ziteye ubwoba cyane kuko drone imwe igura miliyoni 32 z'amadolari izo zose rero zirimo zirareba ibibera hariya mu by'ukuri mumaze iminsi mubona yuko yaba ari Masisi yaba ari Nyiragongo cyangwa Kote za Bunagana ziriya drone uko ari eshatu imwe ishinzwe igice cya Masisi igice cya Masisi indi ishinzwe Nyiragongo indi irareba hariya za Bunagana na za Cyanzu na Runyonyi hariya aho binjirira hose bikwerekana ko rwose bamaze iminsi banabitwereka mbere yuko bajya kubarasa binjira bareba bakinjira ku misozi bagacaho yama defense yama true yama communication yabo bakora ya ma defense n'ibiki byose babareba bakabitwereka mu by'ukuri bamaze no kubarasa ibyo byose bihari nubwo fire the cell tutakirimo kubisohora ariko turabifite ariko ntabwo tuba twemerewe kubishyira kuri YouTube ariko mbere y'uko bajya kubarasa babanza kenshi na kenshi amafoto tugenda tuyabona ziriya drone ni makumi na masa makumyabiri kuri 28 bigaragara ko intambara Kagame na ba Mubarak barimo barwana ni intambara zandanze kubera yuko faci kiriya kirere cy'uburasirazuba bwa Congo agikontrola yibereye Kinshasa aho abareba muvuma zose z'abarabahungu ba Kagame mu by'ukuri ari naho twaje kubona ko umunsi wo kuwa gatandatu n'ejo ku cyumweru hashize abagera kuri 380 bagutikiriye muri ziriya frappe aerien za Skoy aho Skoy rwose yakoze ishyano ibibondo amakarita arimo kugenda bavana muri iyo mirambo imyinshi usanga ari abana bavutse muri za bibiri bibiri na kabiri icyenda n'umunani icyenda gatatu icyenda na karindwi biga ko n'abana bakiri batoya barimo kugwa muri ziriya ntambara aho buri munsi ngaruka nkavuga ngo nyuma y'ibi byose Kagame na FPR dufitanye urubanza nyuma y'ibi byose bariya abana barimo kugwa muri Congo bazabazwa bariya ba jenerali kuko bariya bajya muri Congo turabizi bahatirwa kujyayo ariko bariya bajenerali nibo bapanga biriya byose birengagije ko babwiwe ko Congo ifite drone zi sophistique kandi zibareba ibyo bakora byose kandi Kagame nta burenganzira zifite wo kuba yagira n'imwe hanura kubera ko ziri kure cyane abanyamerika bamubwiye bati
izo drone, ziriya drone wowe nta capacity ufite yo kuba wagira icyo uzikoraho. Nyuma y'ibyo byose kaba rero noneho ziriya drone imwe ishinzwe igice cya Masisi, indi ishinzwe igice cya Nyiragongo ari nayo ireba za Kibumbara hose, indi ikaba ishinzwe igice cya Bunagana za Cyanzu, bareba ibishobora kwinjira bivuye ku mupaka wa Bugande, bakaba byose barimo babireba mu mvuma zose, ari niyo mpamvu na ziriya ntambara zorohera abazalendo. Hagati aho ngaho rero RDF 23 ikaba iki cyumweru gishize kitaragendekeye neza kubera ko SCOI yakomeze izo drone zakomeje zibacunga aho barimo kusana barimo bikusanyiriza, bamara kuba benshi bagatungurwa na SCOI ikaza ikarimbura. Aho rwose iki cyumweru hagiye havuyemo aba RDF 23 benshi cyane muri ino minsi ibiri yonyine 380. Bibaze noneho abakomeretse bangana iki, cyane cyane ko noneho ku cyumweru 37 bitanze harimo n'umukomanda wabo, nyuma y'amafrape nyuma y'ibitero bya SCOI bikomeye cyane byari bibajengereje bakitanga. Ibi byose ariko tukaba twibaza tuti bari abayobozi ba RDF nibo bazabazwa ibi byose, bari abajenerali n'abakoroneri nibo bazabazwa ibi byose, kubera ko bariya n'abana ba rubanda barimo kugwa hariya. Ukibaza uti ibi byose ko babibwiwe Faci yabwiye Kagame ati kuntera ni ukuziyahura, Kagame ngo ni umufezi Erdogan. Abanyamerika babwiye umuntu bita Kagame bati Faci yibitse ibikoresho kandi ntacyo uzabikoraho, ariko aranga wagira ngo afite benshi arimo kugira ngo bazashirire hariya. Kiba ari cyo turimo kureba tugenda tureba tukavuga tuti se abanyarwanda baracecetse ahubwo ngo baje muri za mu bintu bimeze nka Rwanda Day cyangwa Youth Connect muri Ottawa, aho baza gupfusha ubusa n'umutungo muke abantu b'igihugu, ariko mu by'ukuri urubyiruko rurimo rushirira hariya baza gutera bya bipindi byabo. Ariko ibi byose burimo zinavuga ngo izi ntambara zigiye kuza, banyarwanda banyarwandakazi, naravuze ngo muracecetse ngo iyo Sadeki irazamutse kandi ntabwo izamutse ize gukinisha nk'uko mwabonye bariya bo muri yase baje bahita bakorana bariya abahungu bari bo muri Sadeki bazamutse, n'ingabo za Tanzania n'ingabo za Marawi n'ingabo za Angola ndetse n'ingabo za South Africa, ntabwo baje gukina, baje gukubita bari abahungu ba Kagame. Usibye ko na Fardis ubwayo ibishoboreye kubera ko iriya yase ziri ngo UPDF za Uganda na ziriya z'Abanyakenya zikava mu bice barimo, hazahita haba contact direct ya Fardis na Wazalendo na bari abahungu ba Kagame RDF 23. Bikwereka ko iyi ntambara izaba ngufi cyane kubera yuko urabona ko Faci arimo arwana intambara ya tekinoloji, aho ikirere cyose agikontorora mu gihe Kagame buriya bwana yohereje buba bwihishahisha. Ariko amafoto turabereka buri munsi biba byatambutse kuba barimo kugenda bikusanya bashaka gufata kirori rwe, ariko kirori rwe imaze kuba irimbi ry'abana b'Abanyarwanda. Kirori rwe mu iki cyumweru cyose gishize, cyane cyane kuva kuwa kane ku gatanu gatatu ku cyumweru, habaye isibaniro rya SCOI aho yakomeje kugenda iza igatwika bari abana ba RDF 23, bakongeramo abandi bugaki kongera ikagaruka igatwika, bakongeramo abandi ikongera ikagaruka igatwika, bakongeramo abandi kunyegaruka igatwika. Muzi n'ibyari bimaze kubera imweso aho babakinnye akantu kabareka bakinjira muri mweso, ariko bagakubitirwayo nkiza kabwana. Iyo byo tukabona ko mu by'ukuri iriya misozi ya Masisi igomeje kuba irimbi ry'abana b'Abanyarwanda, aho imisozi yuzuye imirambo akaba ari ibibazo abantu batangiye kugira. Nahoze mvuga n'umukoroneri umwe hariya kuri guma mbwira ati birababaje ati Fardes no kuvuga no kwerekana imirambo ntitubikeneye, kuko turimo turabona ibibondo birimo kuza kuba sakrifie barimo kuzana ngo babe masakre pare ziriya za SCOI. Birababaje cyane kurumva kuruzinga batayo mu minsi ibiri nta mirwano ikomeye tuvuga yabaye, uretse ko SCOI zikora visiti zikaza zigakliningwa zikavanaho umwanda. Ibi ni ibibazo turimo kubona kandi bikomeye. Aba ni abana bafite ababyeyi bafite bashiki bafite barumuna babo, ariko ibi byose bavuga ngo bari abajenerali nibo bafata ibyo byemezo byo kubohereza, bari abakoroneri aba senior officers bose. Inyuma y'ibi byose tuzagirana urubanza rukomeye cyane. Abanyarwanda baracecetse, abadepite baracecetse, abasenateri baracecetse, tukibaza tuti niki, nuhe muzimu wateye abanyarwanda wabagize impumyi kugeza ubwo batabona n'ikibi cyiza?
Amerika yakomeje kubabwira ko Faci yibitse ibintu bikomeye. Ejo bundi ushinzwe ubutasi wa Amerika yaje kubwira Kigali ko ibintu babona mu birere, Abanyamerika bafite za satelite barabona uburyo drone za Faci ziri efikase, kandi ko kurebye amavideo n'amafoto batwohereza ziba bafashe mu masaha 28 yose, kandi umuntu ko byinshi babifata nijoro, cyane cyane ko RDF yideplasa nijoro cyane, ubona ko wagira ngo ni ku manywa. Barakwereka altitude bari bariho, bakakwereka umubare wabo, bakakwereka ibyo bari barimo byose ukabibona. Ariyo mpamvu ubona mu gitondo hajya kugira ukuntu za sikowe ziraje zisa zitwika zikamaraho zikikomereza. Ariko ibyo bikaba duteye abana b'Abanyarwanda mo bahashira, Banyarwanda, Banyarwandakazi mwacecetse, ariko mumenye ngo iyi ntambara imwe yagenda ihindura isura. Kandi ikigaragara cyo imikino yose ya Kagame agakino cyangwa mapu yaguye mu mazi. Ibyo nari mubwira ko ntabwo babimbishije, harya neza kumubwira nti ushatse bakwirukana kabare nka kugira inama utazaseba. Ni mu ntangiriro zino ntambara, ni mu myaka ibiri igiye gushira. Ibyo twari babwiye, bagumya benjegitamo abana batwika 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 batwika. Igipimo Fides zimaze kugeraho ntabwo ari igipimo Kagame azongera kuvuga ngo ni umufeze Erdogan, ni impossible kuko ngo bageze ku yindi nivo. Kandi uretse ko Abanyamerika bagumye kumubuza, Kongo iramutse yatatse u Rwanda, ntawatinya kuvuga ko mu gihe cy'amasaha makeya bari abagabo ba Kigali bazisanga bafite imvura y'amabombe, kubera ko indege Kongo yibitseho, Fides yibitseho, nta munyarwanda kagombye kugumya kuba umufana w'inyuma y'umugabo ushobora kuba yirwariye mu mutwe uvuga ko azarwana mpaka ku wa nyuma. Abo ba Mubarak cyangwa bakabe n'abandi bose bakaba bari barabibona ko ibi byose bihari kandi bibategereje. Akaba tugiye ko tukavuga tuti ibi ni ibiki ngo turimo tubona ibintu bikomeye, kandi hakaba hari abantu bakomeje kuba bari inyuma y'ibi byose. Kandi izi ntambara narababwiye ngo abajenerali bacecetse ariko umunsi ko izabasuye bazavuga, bari abakoloneli bacecetse ariko umunsi ziriya drone CH4B zabasuye bazavuga, bari abajenerali bacecetse ariko umunsi ziriya drone M9 zabasuye ndavuga ngo bazavuga. Ibi byose kabyo ngabo nkavuga ngo Banyarwanda, Banyarwandakazi, ibi bintu ntabwo byoroshye. Nkonkeka ko mu by'ukuri ariho tugaruka tuvuga tuti ibi ni ibiki ko mu by'ukuri abana b'Abanyarwanda barimo gushirira hariya amagana n'amagana ya buri munsi buri munsi. Ese mu Rwanda twabaye benshi ku buryo Kagame yumva ko agomba kugabanyiriza Abanyarwanda, agomba kugabanyiriza Abanyarwanda mu ziriya ntambara n'ubundi buri munsi duhora tubona, akagomba kukivuza ati ni ukubera iki ibi arimo arabiterwa n'iki? Ariko kuba Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, ibi bintu birenze ubwenge bw'umuntu, birenze ubwenge bw'umuntu. Banyarwanda, Abanyarwandakazi, birababaje. Abanyarwanda baracecetse, turimo turibaza ikintu cyangwa twavuga ngo ni uwuhe muzimu wateye mu mutima w'ubunyamaswa mu Banyarwanda aho utinyuka ugafata umwana ukamuha Kalashnikov cyangwa mashini gani, warangiza ukamubwira ngo niyambuke ajye kurwana na Sikoyi na ziriya drone ziri ku gipimo aho Abanyamerika bavuga ko Kagame ntacyo yazikoraho? Akaba ari ibintu bikubabaje cyane Abanyarwanda, Abanyarwandakazi, aho tuvuga tuti ibi barimo gukora wagira ngo Kagame na bariya basirikare bakuru bariya bajenerali bafite gahunda yo kugabanya umubare w'urubyiruko mu Rwanda, kuko ibirimo byo turimo tubona hariya tuzabyita ko ari ukujya kwicisha abana b'Abanyarwanda babizi kandi babishaka, kuko ntako ruzambwira ko ibikoresho Kongo ifite. Abanyamerika banje kumubwira ko ziriya drone zirokipe zifite byose, zirabonera amakuru ku gihe, aho bihisha mu mugobo mu bihuru ye hose, baba bareba iriya kiriya gice cya Kivu baragikontrola ku buryo naho mu RDF 23 umwe yihishe bari 5-10 ibi bareba, barangira bazayondo bati nga imbere yanyu mwitonde hari abanaba barenze 100 bagateramo bombe bagashwambagurika bazenda bakajya gutoragura imbunda. Banyarwanda, izi ntambara irimo mu Rwanda uretse kuba mu kwicisha abana ba Rwanda, mushaka kugira ngo mwongere umubare w'imfubyi, umubare
w'abapfakazi ibi byose ukavuga uti niho rimwe werekeza kandi ibi bintu nyirabiyoro yarabivuze ibi bintu magana yarabivuze ibi bintu mpyisi yabibabwiye ibi bintu na komanda François yababwiye abereka kandi nanabahaye n'insinzi yabyo ako muranga ngo murabafize de guerre ngo muzabikora ndibuka kagame avuga ngo abana banyu mubakora umuti naho kuki atari yakamenya nuko Kongo faci niwe arimo karagira umuti amushakira za score amushakira za CH4B amushakira za MQ9 amushakira n'izindi ndege mutari mwabona ariko ziri ku kiwanja hari izindi ndege mutari mwabona ziri loaded zifite amabombe zifite amamisile zitegereje gusa mistake imwe Kagame na RDF bazakora ubundi bakabona uko intambara zambarwa ibyo byose twari babwiye abanyarwanda n'abanyarwandakazi ariko tugomba tukavuga tuti ibi bintu birengeje ukwemera kandi buri munsi banyarwanda nzavuga aba bose bari mu nzego zifata ibyemezo ari nabo boheza abana ba rubanda kwicirwa na za sikoyi muri Congo nyuma y'ibi byose tuzagirana urubanza banyarwanda n'abanyarwandakazi nongere mbisubiremo nyuma y'ibi byose Kagame na FPL dufitanye urubanza Nkurunziza yabivuze neza nyakwigendera ati burya ikibazo ntabwo ari ugupfa ikibazo ni ugupfa nabi izina ryawe ntihazagirire uzaryibukira ku kintu cyiza kandi kwitwaza ngo uri umunyabwoba ngo ufite ubwoba ngo ugize ute hakaba n'umujenerali n'umwe wabwira Kagame ati ibi bintu urimo ukora abana barashize ntitubivemo niho ngaho nkavuga ngo aho kuba imbwa y'igihe cyose waba intare byibuze umunsi umwe ikajya on record twongere dushime intwari Cyuma dushime intwari Karasira dushime intwari bariya ba Theo dushime intwari bariya ba Deo Mushayidi dushime intwari Yvonne Ryamugwiza aba ni abantu bose bahagaze ku maguru abiri muri kiriya gihugu bakavugisha ukuri kandi bakerekana ukuri ariko bariya birabifobagane byahisemo kuvuga ngo bigire ubwoba ubundi zavuze ngo akuba imbwa y'igihe cyose waba intare umunsi umwe amateka azagira icyo azakwibukiraho murakoze banyarwanda kandi